bona mara bokereza chapati yabimenye neza kuzotsa chapati arayigaragura ku kariro gake koresha ku buryo arabona chapati Shaka kaboru umeneremo iki umuzanire hano
Enda nawe kanga hano. Kanga isiramo byo bitunguru ubu mvange. Wowe genda musukiremo amazi hariya. Musukiremo ujye mushyiramo tuzi. Bagiye gutangira kuvanga vanga. Gira ngo mwabireba babere kuko bavanga. Bakabereka urajye musukiramo tuzi. Ngaya amazi duke duke ureba kandi udahisha. Urafata rushe udahisha. Urafata rushe amazi yageze harahirya. Yageze hari kuvangira hanyuma. Ujye musukiramo tuzi. Baragenda bashyiramo utuzi uri gukora iki nawe ryabaye tayari igi rigomba kuba riri tayari amazi bikomeza isukaho menshi kuko pate igomba kugira avange avange musukiramo utuzi nawe shyiramo iryo gi musukiremo igi hanyuma avange genda uri karaga gutya nyine muvange neza igi ariko ushaka ko capati iryoha cyane ushobora gushyiramo n'igi rya kabiri ushobora gushyiramo igi rya kabiri shyiramo igi rya kabiri kugira ngo capati ize kuryoha neza wasema bagenda ko nakubwiye rimwe wasize mbere gute ubona ubusanzwe ayo ni amajyambere cyangwa ni rimwe wamenya amajyambere ubusanzwe mu kiro kimwe hajyamo igi rimwe hajyamo igi rimwe ryonyine uburo murakomeza muvange mubone pate kugeza ubwo mubona nyine pate igize mufatanye mubikaze neza n'imbaraga Turimo turiga twigisha abana uko bashobora gukora capati bakikorera capati bari mu rugo inzara ikaba itabarya ibyo bakora capati nabo bakazikora zikaboneka turerekera abana uburyo ki bashobora kwikorera capati mushyiriremo andi mazi gasaro turimo turigisha abana uko bashobora gukora capati bari mu rugo bagakora capati namwe murebereho turabigisha uko bakora capati hafi aho haraba hari imbabura uyu nguyu wowe genduza n'imbabura genduza n'imbabura ushyireho amavuta baburetse kongeramo ifu mwabigize byoroshye cyane cyangwa ivanga inoge neza ukubitemo ibipfunsi ushyiremo ibipfunsi ariko ntumene ibase yego mana kristo aha niba muzi uko rero ipate murumva yagize apana gukomeza ushyiramo ifu yivange neza umenye ngo ipate irahiye ushyiraho akandi gafu gake
Ushyireho utubuta tubona neza atakutwika tuce Ya o duche chan. Bechira bechira. Ezia imwe iyo tumaze kuvanga nyine. Iyo tumaze kuvanga ipate yacu noneho rero urabona ko bari kuzinga umwaka zinga utuntu atugira undakadukaraga. Akadukaraga ni nakagati sinzi uko bakita. Sinamenye uko baba bakita agakaraga noneho kugira ngo tubonemo chapati zacu. Undi nawe ari hari yari kotsa ategereje kotsa iziboneka indi ntabwo imeze neza murayisubiramo izagiye ziboneka murajya mushyira hano hanyuma ndibaza ko muri kubireba Izi nizagize nizo bamaze kuzinga chapati tugiye kugokerezo rero nano sasa urukotsa nawe gokereze zinga umupira wawe
umupira ugomba kuba uri mu gikoni umupira uzinze ntabwo bakoresha umupira muremure ugomba kuba umupira ugize La chapati la lleva a la mamabuta. La chapati. Bona cayo chapucari lo gache. La bomba ocurre ya cubrilla. No, esa mamabuta que la ho. No, va con chapati, zira no ongoca. Ziranongoka ushobora kuzotsa ugacuruza wamara gucuruza ukajya ubona udufaranga twa minerivale uri umunyeshuri nabibona nimara bokereza capati yabimenye neza kuzotsa capati arayigaragura ku kariro gake koreshe ku buryo arabona capati nabo barazinga bazijyana hariya zabonetse hano hari undi uri kuzitunganya hari undi nawe uri kuzitunganya kugira ngo azizane agashyiraho utuvuta akazihereza uzikaraga na kari agati ko mu gikoni nyine mu gikoni habamo ibintu byinshi cyane yarangiye imaze gushya ubwayo
Chapati mu kiro kimwe murakuramo chapati zingahe ngomba kugira umubare kuko aba hagomba kuvamo muri karaga paki kimwe bibiri hagomba kuvamo chapati 45 kugira ngo tudahomba. ¿Cuál es el gay? ¿Es el chumene? ¿Es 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 el kagura ¿Es el chumene? ¿Es el gay? ¿Es el chumene? ¿Es el gay? ¿Es el chumene? ¿Es el gay? ¿Es el chumene? Kubone kamenyo ngo igihe wabugiye kugurisha kwa ko chapati imwe igurisha no gura ugomba kuvana ko chapati zibombi igihe urabe ne 500 igihe bakunze ba televiziyo imwe rero murabibona akazi ko gukora chapati karacyakomeje aba bana twabije gukora chapati baracyakomeje kugira ngo bazeje birwariza bajye birwanaho mu gihe runaka bikwiriye murabibona. Amaze kuboneka chapati chapati murazibona hano amaze kuboneka chapati zimwe zariwe zindi ntiziraribwa ariko ubundi busanzwe muri aka gapaki kubatunze amaburange cyangwa bayafite ukuramo chapati nka 45 urumva rero ufite abana nka babiri cyangwa batatu na ukakora chapati ukazishyira muri frigo ufata ishashiri ya papier kiring film cyangwa se yindi ugashyira muri frigo ukabika hanyuma chapati ukagikuraho kamwe kamwe mu gitondo uhereza abana bagiye kunywa icyayi. Murakoze, turabashimiye mukomeze gukurikirana Impuhwe TV mukora subscribe kandi mugiye mukora mukurikirana ibiganiro byacu tubifuriza gukomeza kuguma mu rugo mwiga utuntu dutandukanye kugira ngo ubwo bumenyi muzabashe kubukoresha n'ikindi gihe guma mu rugo yarangiye murabona ko kuguma mu rugo byagiye bitwigisha kugira ngo dukore utuntu twinshi. Murakoze cyane, ciao ciao, bye bye, ni Serene. Ntabwo uzikoraho.